Inshuti namwe bakunze reka twongere kandi kubashimira kuba muduteze amatwi aho twumva aha umusaza wacu adusobanurira. Reka noneho turashaka kumenya amateka yo kubombora cyangwa se indobo cyangwa se ubukwe. Ese kubombora byaje ryari, byatangiye ryari, byatangiye gute? Ni hehe binyuranye n'indobo? Kubombora iba muri ijambo yo guterura, habaye guterura bwa mugenda mushaka bakaba umukobwa wa nyanaka mwaka afite umukobwa akavuga ko mbifuga bakaba batoneza mbifuga bakajya mu kabari bakamuryamira bakamuterura. Baba ari kumwe n'abakobwa bakaza gutaka imwira bati naka yatewe gatewe n'abahembe abasore bakaba batora ukuntu batumukanga babakurikije babafata bakabakubita bakabakubita nabo abandi bagiye guterura bakaba bajyanye ifaranga bitegeka amafaranga ba basore baza kuba bishaka ifaranga bakabageza ifaranga bati njyange inzoga mugene mureke ngo tureke umugeni wacu twarakuze abasore bakahabwira ati mureke mureke mutakagenda kandi agashyira kubaka akabuze noneho ngo mbare kuva aho ngaho iva mu ntege nkeya ryo guhanguka abantu barahanga yateruraga abantu batari abakirisi aho ikageza ryaje kuba abantu bose bagira ku muntu kandi bakabyanayo i Remera niyo bashingira ibigo by'imbere ku isi yose noroga bajya kubomboraga haza ikindi uwo mwuka wo kubombora kuko umukobwa bamujyanye nijoro umukobwa adakaye ngo bajya kubereka ukuntu ariko kera baramuteraga bakakubitaga ikoni kandi baba bafite imbaraga bakamubaka. Byari bifite izihe mbaraga dore koko bose uvuze ko byaviriyemo guhanguka ese uwabomboye byamugenderaga kubombora uwabomboye byamugenderaga ese yari agifite ububasha bwo guhagarara imbere y'abantu mu ikanisa yaradamashakiakire kavuga ati nabomboye mumbabare n'umugore bagahagarara bati bakiri bayitegeko yikanisa mutubabare ikanisa kiboke mwarakundanye se mwarakundanye bakaba abantu bakaba bakirisita basubira mu bukirisitu uwo nguwo ugana umuntu wabomboye ari umukirisitu ibintu biba byamujemo gusa kugira ngo acinze na ngufi naho ishaka ryanyu rya kera byagendaga gute? Twebwe twabyitsaga ku mugeni kumenya ko nyaka bafite umugeni ugatuma abagabo bakaza kumusaba ku bwacu twebwe na mbere yacu bajyanaga inka bataramusaba bakajyana inka bakambara ishuri nanjye batuze kuko yakaba bakunze wa muntu koko bakazicana bakazana umuriro bagacana bakabatuze kuko umukobwa wawe naka umukobwa akamenya kuko iyo nka ibijya yonsa cyangwa ifite amezi makumi yabyara wa mukobwa akamenya kuko akowe kandi yamenya ko akowe akaba yirinda akaba nyine umuntu ukowe utaguma kuvugana nyuma yacu hagati yashyira bibaye bishize twebwe turagushima matinaka umugeni bakaza kumusaba kuko tugutuma cyangwa mukaza kukigihe musabire naka umwana wacu mbere umusabire namwemera umupfu akaza bakaza gushimana ariyo shimana bakababwira ati murashimanye ni kanisa batenda gushima kuko ikintu isi yombi ya mariyaje nakazagira mariyaje ariko barashimanye iyo jambo akagita gushima. None se ni gute biragoye cyane gusobanurira urubyiruko rwa none
kugira ngo utume umuntu ngo aje kugushimira umugeni utarabo ese wabanzaga kumubona cyangwa baruza kumenya ntabwo wo wabanza bza gusabaga kubanza wo kumukabune kumenya na familia yiyo ijya kugabanya muri gihe bashyira batuzi umuco kumenya bari yabona umuco bari umuco mwiza nawe ugiye gusaba umugeni akamenya ko ujya kumusaba iwabo iyo agiye umukobwa wabo n'abari umuco mwiza barema umushinga bakajya inama yo gushingira uwo muryango ni niyo tandukaniro ririho ingingo za none cyangwa se ubugeni bwa none cyangwa se gushaka kwa none no kwa kwe niyo tandukaniro cyane ubu ngubu niko gufatira ku ijosi abandi ubu ngubu abenshi bari basigaye bazana ukuntu ni mu gitabo ndo basanga mu ndimi kandi kuko atabashije atangiye gusa kubona uburanga no kugira bagasanga ni ibintu bagasanga bamwe bapfuye amatwi bagasanga ni ikimuga kubera ibintu bakoze batabashije iyo wasaba umugeni iriya bujoro abantu bajya gusenga ukaba batatu bajya gusenga bakavuga ati umukobwa ntakari umukobwa mwiza bakamushimira bakamushimira basi wabo ba none se kuba ngubu nabo babikora ndizera ko ubu nyine umuntu aragushaka kamemeye bamurangiye umuntu aragushaka kera bamurangiye akamubwira ati iyi ni umugeni wawe none kuvuze ngo bashaka inkumi ese ko gushaka inkumi ubona intege nke ziri ziri kutitonda babazi yuko babaze abaturanye nabo abaturanye uwo mugeni noneho imfungenge ziriho kuva none hari igihe ashobora kubaza ugasanga abajije uwabajije wenda ntiyumvikana n'uwo mukobwa cyangwa se ntiyumvikana n'umuryango w'uwo mukobwa wenda ugasanga avuze uwo mukobwa nabi akaba n'igihe adashobora kuba yumvikanye n'umuhungu akavuga uwo muhungu nabi ese ntubona ko aho ngaho hari umutego none kugira ngo amenye neza wa mukobwa n'izindi ashobora gucamo ni izo nyine two kubaza abanyasenge no kubaza base wabo no kubaza inshuti zawe ubishyikiye ntabwo ndasaba umugeni kwa danka n'umushimire abana ati abakobwa bo byaba bazi mu buhana bavuga ati umukobwa afite umutima agira umutima cyangwa se ni ingare iyo bari ingare ariko akaganira ku byiwe ntaganire ku by'abandi ni ingare nziza ntaganire ku byiwe ni ingare nziza akaba ari ingare yanduranye waravuze ngo ni ingare yanduranye niyo ngare mbi ariko ingare igaragara ku byiwe abandi bari ku byiwe atanduranya ngo agarire abandi mu kurangiza ikiganiro cyacu ni izihe mpanuro ushobora kuduha nkatwe urubyiruko cyangwa se nkatwe itorero ry'ejo cyangwa se nkatwe ubwoko bw'ejo ni izihe mpanuro ushobora kuduha rebwe njyewe nk'umupasitori urubyiruko rwa none rukwiye kugenda kuri itime y'ubukirisitu y'ubukirisitu ugashaka umukobwa ugiye tukaba tubaza umukobwa atakishijwe iyo ni namba wani abandi atarakishijwe ntabwo uzi ko ari mu mutima w'umuntu atari barakishijwe uko biri kose agira imbuto nziza ukagendera mu gukizwa ukamenya ko wazanye umugore ugukishijwe nawe akabaza se urashaka ariko urakishijwe aho ngaho niho baza bata bagata kumenya kugira ngo bamenyane muri iyo angire yo gukizwa bamara kwata rero bagafata inyamaswa nyine bagata inshingano zo gukizwa no gusenga kuko ushaka umugeni ukamusengera imana udasaba uriya mugeni mumbereze
Hata kanisa lako
Roho Mtakatifu atawale kuliko mambo mengine yote. Ni katika jina la Yesu tukishukuru kwa sababu ya vijana wetu kuwa kutumia na kuwa kutumia katika mambo ya kiroho na kimwili. Ni katika jina la Yesu tukishukuru. Amen.